Yeyo, reka ngushimire wowe wamaze kuba wakanda subscribe kabisa. Nk'uko mugenda mubibona, amakuru amaze iminsi agenda acicikana ku mbuga nkoranyambaga, uzwi umuvugizi wa RIB Dr Murangira Thierry yemeje ko babiri mu bari bakurikiranyweho gusakaza amashusho ya Yampano atera akabariro bamaze kugeza imbere y'ubutabera kabisa. Si n'ibyo gusa, dore ko uyu muhanzi Yampano yamaze kuba yamburwa kontra kabisa hamwe n'abaterankunga yari afite bagenda yamamariza kabisa, amaze kuba yakurwaho kontra. Rero bamwe muri abo rero harimo uwitwa K John ndetse n'undi kabisa, bamaze kuba batabwa muri yombi aho bafungiwe kuri sitasiyo ya RIB i Kanombe kabisa. Abangaba nibo batangiye gushyiramo uyu witwa Yampano uwo rizagwira kabisa mu minsi mikeya, ariwe wari umaze iminsi urimo uragenda atitiza Kigali, ababwira ati titiza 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 kabisa. Bamaze gutabwa muri yombi rero, uno umuhanzi Yampano we yari yagiye kuri RIB abasha kuba yavuga ibyabaye, ariko muri rusange bamaze kubata mu nzego z'ubushinjacyaha, bagiye babikurikirane barebe ibyo ari byo. Ese izi videwo bazibonye gute? Ibyo ngibyo RIB niyo igiye gukurikirana irebe ibyo ari byo, bamenye uko bari buze kubyesitara. Nk'uko mwagiye mubibona rero, ni imwe muri ya videwo yagiye igenda ica ibintu kabisa ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, niko kabisa byagiye bigenda. Abahungu rero nk'uko nabibabwiye, bo bamaze gutabwa muri yombi, byamaze kwemezwa ko bamaze gutabwa muri yombi kabisa. Bamukoreye ibintu bibi cyane. Ino videwo bahise bayisakaza ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, ahantu hose wajyaga ubona Yampano. Uwo rizagwira rero ni uko byaje kumenya, barimo aba bahungu witwa uzwi nka Pazo, nka Kalisa John uzwi nka K John, bakaba bafungiye kuri sitasiyo ya RIB, sitasiyo ya RIB kabisa, niho bari kuba bakurikiranwa, bagiye kubazwa ibyo ari byo, ese byatewe n'iki nk'uko twagiye tubyumva. Ese umuhungu bamuhora iki? Yaba abyishyuye? Bamwe batangiye kuvuga ati abarimo amafaranga, ibindi ngo ntawamenya, ngo abatwariye umugore. Ese ibi ni ibiki? Reka turaza kumenya ibyo ari byo. Naranze kubyinjiramo, ariko nanjye nabuze ati reka mbyinjiremo mbahe amakuru yizewe ndetse ahagije. Nk'uko twari twatangiye dupostinga tuvuga ati Yampano, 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 noneho ese ni indirimbo ari kwamamaza? Byavuye mu ndirimbo noneho byageze kuri RIB. Ni Joshua TV, komeza udukurikirane.